mu gihe umugore ahora ashishikarizwa kwigira no kugira uruhare mu bimukorerwa bijyana n'ihame ry'uburinganire n'ubwuzuzanye bamwe mu bagore bo mu kagari ka Sheri umurenge wa Rugarika mu karere ka Kamonyi ngo abagabo babo iri hame baryuririyeho nk'impamvu yo kubahohotera nk'uko babyivugira ariko umugabo akaza katahigiye ashakiye akagukubita yarangiza aho ageza akifuka ngo mwahawe ngishamba icyo shambo nago tuzi cyo risobanuye president yatanze byo guhora dukubitwa ibaki dufite muri iki gihugu ni ihoterwa ry'abagabo ry'abagore bidukubita bitewe nuko nabana basengeye mu rugo tinze mubaze ngo nicyo gutindije ngo twahawe ijambo na madamu wa Repubulika y'u Rwanda ngo babashyize imbere ngo niyo mpamvu tugiye tubakubita rero nibikiza nyine Ari mataka ngonze. Ngumva ngo natwe abagabo baduhaye ijambo ngo mwitwaza ngo abagore babaye ijambo ngo natwe baduhaye ijambo ahubwo turashaka natwe kwibahindukirire gutya. Impamvu nyamukuru ituma bahohoterwa ngo nuko baba bakuye amaboko mu mifuka bagakora birinda kwiba gusabiriza no gusaba abagabo babo buri kimwe nubwo ngo ntacyo abagabo babo baba babamariye uku guhitamo gushaka amaramuko bikabaviramo gukubitwa. Niba araduhaye uburenganzira bwo kwigira ntabwo tugomba guheta guhohoterwa. Si turi birana nk'abagore natwe dutunga ingo turazunguza turahinga twoza abana n'abagabo tukanabasasira kuba perezida yaduhaye ngo twigire ntago ari ukuvuga ko umugabo agomba kumva ko umugore yahawe ijambo harimo ihohoterwa urakubitwa ukavuza induru ubuyobozi ntibuze ati zirango turazimenyereye induru zabo zirasanzwe kugira ngo nibe yakwangira umurimo utubwa ntihanye umurimo ni umukomisiyoneri w'amasambu niba wenda umukomisiyoneri w'amasambu ushobora gutaha saa tanu saa sita saa tatu n'urugero mbese bitewe n'igihe mukiraniye wari uri hari mu bagabo kiza ni uko se ntazajya kwiba njya musanika risosi azayima ntasabune nzi nta mavuta nzi nijya kwihinga nkajya mu gitondo nkataha nimugoroba nka saa kumi ntahanye isabune ntahanye wenda y'amavuta hanyuma mukiri w'abana barya yari uri hehe nkuharya shangwagara hamwe ngo madamu kagame ngo yabahaye ijambo harya ngo ikanze ibintu imbere ye ngo ibigori ni ubuntu ni gute twebwe wajya kudu ibigori abavuga ni ibihe muri gereza ibigori ni ubuntu bitewe n'uko ntago ari abiga ntago abizi bavuga ko bakeneye ubuvugizi no gusurwa mu ngo zabo bakaganirizwa bari kumwe n'abafasha babo mu rwego rwo kumvikanisha uruhare rw'ihame ry'uburinganire n'ubwuzuzanye mu miryango yabo mana baraduhohotera se n'aboro batubwira ko ari abatware b'urugo batavugwa n'inzovu abagore ntago turi ibyigenge n'abagabo turabakunda kandi turanabafasha icy'ingenzi ni ukuturengera mugashaka ubu abashinzwe ababyeyi cyangwa ingo bakaza kutuvugana no kutugira inama cyangwa se bakanamenya ihohoterwa tugirira mu ngo zacu Nkurunziza Jean Rodier umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Rugarika w'akarere ka Kamonyi iri hohoterwa rikorerwa abagore ngo naryo yarazi icyakora ko bakwiye kumugana akabafasha kubikemura ibyo birantungwe byo kumugaba kubita umugore kubera yuko yagiye gukora ahubwo numva yakaba yishima ko nta rundi muntu wo mu rugo wagize icyo yiza mu rugo ibyo byumvije bushya rwose kanaza amakimbirane arasanga yo kumugaba yaba mukubita kuko yagiye mu kazi ibyo ni bishya mu matwi yanjye hari aho biri abo bazandeba nkamenya icyo mbafasha mu gihe abagore bataka gukubitwa kubera ko bakuye amaboko mu mifuka bagakora nta wakwirengagiza ko hari bamwe mu bagore bumvishe ko guhabwa ijambo ari umwanya wo kwirengagiza zimwe mu nshingano z'urugo no gukandamiza abagabo babo na cyane ko hagiye hagaragara ingero nyinshi z'abagabo nabo bataka gukubitwa n'abagore babo Savio Kwizera TV1